Ni mu kagari ka Nyamabuye, umurenge wa Gatsata, akarere ka Gasabo, abahatuye bakomeje gutabaza nyuma y'uko mu masaha y'isamunani z'ijoro agatsiko k'amabandi kagaragara muri aka gace hazwi nko mu Rubonobono kahondaguye umugabo w'imyaka 35 kakamugira intere. Abahatuye bakaba bavuga ko ari umutekano muke nk'uko abatwaganiriye bagiye kuba babigarukaho. Aka gace bimeze usanga hari abantu bitwa ngo nabakarane ku manywa ninjoro bagera bagatega abantu. Icyo kintu twasabaga ko mwakituvugira mugadukora ubuvugizi. Hari abantu bari kuza kuduhohotera ugasanga niba uri umugore akwambuye igitenge agatelefone agatwaye. Twe mudukora ubuvugizi rwose mudushakira abantu bajya bahagara hano byibura niyo twanabishyura ariko mudukore ubuvugizi. Ikibazo niyo utabaye hano nawe niyo basubiranamo ahubwo bakagukubita. Utabara uri umwe ugasanga bahise baguhondagura ari abantu bakagura ari nk'icumi. Babiri do gahore bakino giti bakigukubise wabaho. Icyatumye mutamutabara ni uko mwagize ubwoko namwe babakubita. Ni ukuvuga ngo ni abantu bigometse, ni abantu utamenya ahantu baba bavuye, kandi noneho iyo uvuze bahita bicara mu ishyamba bagahita bazamuka. Nje hano ku kazi, nje nsanga umuntu yicaye hano yubitse umutwe mu maguru ariko ntabwo twari tumuzi, tubona ameze kuriya. Bakomeza bavuga ko bagakwiye gufashwa bakongera bakabona umutekano. Undi hano ahubwo hano hari abajura benshi batega abantu nijoro ugasanga babagiriye nabi, ugasanga barambura abantu, ugasanga hafi no kwica abantu. Murakeka aribo baba bakoze ibi? Ni uko bimeze, ni abajura ba nijoro. Muri gukeka ari bande baba babikoze ibi ngibi? Ni aba nijoro b'abajura. Naho murasaba iki noneho muri rusange nk'abaturage batuye hanga muri kano gace? Turasaba ubuvugizi ko baturenganura hanyuma bakashyira abantu hano baturenganura nyine bakazaba badutabara nijoro. Hano hantu bashakire abantu bajya batabara abantu badutabara kuko turababaye. Uragenda agatelefoni akagacapuza akirukira mu ishyamba, ubu nta muntu bagufatiye bakagukubita inkoni, nta mugabo gitaha baragufata gukuramo bogisa, gukuramo byose ngo bahereze. Ibyo byibi ni kese yabayeho nje nabisubiramo. Ni ukuvuga ngo hano hantu hasigaye ari ubugome bw'indengakamere rwose. Mudukore ubuvugizi mudutabare ariko umuntu yatabaje bihagije rwose. Nibaza ukuntu abantu baba barahangaho nta n'umwe wagize impuhwe ngo namutaba. Umwe nk'abaturage noneho murasaba iki muri rusange? Icyo rudusaba twebwe turasaba umutekano wa hano mu Rubonobono, hano muri umudugudu wa Ndengo na Gashuri habera ubugome bw'indengakamere. Wagira ngo ibisambo byose niho byimukiye. Turasaba ubuvugizi ko baturenganura hanyuma bakashyira abantu hano baturenganura nyine bakazaba badutabara nijoro. Ahubwo abashyiremo Gracias.
I'm going to go to the hospital.
Kuri izi mpungenge zigaragazwa n'aba baturage z'umutekano muke twashatse kumenya icyo ubuyobozi bubivugaho tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Munyaneza Aimable akimara kumenya ikibazo twashakaga kumubaza ahita atubwira ko ari mu nama inama se ntimwareka inama ikarangira kugeza ubwo twateguraga inkuru yari ataragira icyo dutangariza.